Démarrage ni ikizami cyoroha ku muntu wese urimo urashaka perimi, cyane cyane ku bantu bashaka perimi ya automatique. Automatique rero, iyo ugiye guhagarara, uhagarara ufashe feri gusa, mu gihe kuri manuel ufata embrayage n'umuriro. Rero kuri démarrage uhagaritsa ikinyabiziga cyawe nibura inshuro ebyiri gusa, kandi ukagihagarika hagati mu makona abiri. Ubigenza ute rero kugira ngo uhagarare nta kibazo? Wirinda guhagarika ikinyabiziga cyawe utarageza ku bipimo wize, cyangwa se ukirinda kurenga ibipimo wize. Ugomba kubyitaho. Icya mbere, ntabwo ugomba kwita ku kuboko umupolisi ushinzwe gukoresha ikizami. Ugomba kandi guhagurutsa ikinyabiziga cyawe ari uko baguhamagaye kugira ngo ubashe gutsinda. Umwarimu ni Maître Cisse, ishuri ni The Services, dukorera i Nyamirambo. Niba ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda, jya ku rubuga rwacu www.thechainservices.com, wiga amategeko y'umuhanda.